Nshuti muvandimwe dusangiye kwizera muri Yesu Kristo, nongeye kugusuhuza. Imana iguhe umugisha. Nejejwe no kuba Imana yongeye kuduha uno mwanya mwiza wo kugaruka kwiga ijambo ry'Imana. Tumaze iminsi twiga ibyanditswe byera, aho twatangiye insanganyamatsiko y'ibyigisho tuziga igihe kitari gito yitwa Birarangiye, aho tumaze kwiga ibyigisho bibiri bivuga ku musogongero w'ibyo byigisho tuziga. Rero uyu munsi twongeye kugirirwa umugisha w'uko tugiye gukomeza ibyigisho byacu, iki kikaba ari icyigisho cya gatatu, aho noneho tugiye, mbere y'uko twinjira muri bya byigisho, tugiye kubanza kurebera hamwe intego n'umugambi Imana ifitiye abadivantisite umunsi wa karindwi, cyangwa se misiyo bafite. Uyu munsi tukaba tugiye kurebera hamwe umugabane wa mbere, tukaziga n'indi migabane izagera kuri irindwi. Ubwo rero ni ahanyu kubisengera, kuboneka, kubyiga, abatabasha kubibona, kugira ngo twese hamwe dufatanyirize hamwe kwitegura Yesu Kristo ugiye kuza. Reka rero mbere y'uko twinjira mu cyigisho cyacu dusenga Imana. Mana nziza, Mana ikomeye kandi ikiranuka, muri aya masaha turagushimye, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tunejejwe cyane n'uko warinze ubugingo bwacu, ukaba wongeye kuduha n'umwanya mwiza wo kongera kwiga ijambo ryawe. Reka nk'uko ijambo ryawe watusezeraniye ko ari imbuto itabora kandi ribasha kurema, umuntu akaremeka agahinduka icyaremwe gishya, tuje imbere y'ubwiza bwawe rero kugira ngo binyuze muri iri jambo utweze, utuboneze, maze kubwo kwakira igitambo cya Yesu tuhinduke abahungu n'abakobwa bawe, ubwo ugiye kwerekanwa bidatinze, ukagororera buri muntu wese ukwiye ibyo yakoze. Tuzishimire kubana mu bwami bwawe. Ngwino ubane natwe rero mu mwanya tugiye kumara, ijuru rikomeze guterana natwe, kandi icyatuma ubwoko bwawe bukugiriraho umugisha, bugatuma buzagira umwiteguro uhagije wo kuzakubona uko uzaba ugarutse, ubare icyo duhera ubuntu nk'uko wabisezeranye. Natwe tubisenze twizeye yuko biduhera ubuntu, mu izina rya Yesu urakoze, amen. Murakoze rero. Nk'uko nari maze kubibabwira, tugiye kwiga icyigisho kigaragaza misiyo y'abadivantiste umunsi wa karindwi, umugabane wa mbere. Ngira ngo Imana muri gahunda yayo, mbere y'uko irema ijuru n'isi, yari ifite intego n'umugambi ifitiye inyokomuntu nubwo yari itarabaho. Iyo ntego rero yagiye inyuza mu bantu batandukanye. Umugambi w'Imana wari uko umuntu azaremwa akaba umutware w'ibiri ku isi, nyuma y'uko yagombaga kuba imaze kuremwa, noneho uwo muntu akaba umutware wayo, noneho Imana igenda itoranya abantu mu bisekuru bitandukanye bo guhagararira Imana mu gihe cyabo. Muri bo twavuga Adamu, buri Imana yari imufitiye umugambi, twavuga Aburahamu, Imana yari imufitiye umugambi, ba Enoki yari ibafitiye umugambi, ishyanga rya Isirayeli yari rifitiye umugambi, itorero ry'intumwa ryabayeho mu gihe cya Kristo na nyuma y'uko asubira mu ijuru, ndetse abagorozi baje kubaho nyuma y'uko itorero rivanga imigenzo muri gahunda y'ibyanditswe byera, noneho hakabaho n'abadivantiste b'umunsi wa karindwi, aribo bagomba guheruka igisekuru gisoza amateka y'isi, aribo muri iki gihe cyacu. Abo bose Imana yagombaga kuba ibafitiye umugambi wo kwerekana Imana mu isi, ariko kenshi abenshi ntago bagiye bagera ku ntego. Niyo mpamvu Imana yatoranyije mu gisekuru giheruka abadivantisite b'umunsi wa karindwi, ko aribo bagomba nabo gukora uwo murimo Imana yagiye ishinga, benshi tuzagenda tubona mu byigisho byacu. Misiyo y'abadivantisite umunsi wa karindwi rero tuzabibona, tuziga amasomo ageze nko kuri atanu. Uyu munsi turiga isomo rimwe hamwe n'ayandi aryunganira,
ariko tuzasoza misiyo y'abadivantiste uko Imana yari yayiteganyije, twize amasomo ageze kuri atanu. Reka rero munkundire uyu mwanya dusome isomo riri muri Matayo 28 umurongo wa 16 kugeza wa 20. Iryo somo rya mbere tugiye guheraho ni isomo rigaragaza misiyo rusange abadivantiste umunsi wa karindwi bafite, kimwe n'undi wese ugira umugisha wo kuba yemerewe kuba mu bwami bw'Imana igihe nawe yizeye adashidikanya yuko yinjiye mu muryango w'abana b'Imana. Iyo misiyo ni misiyo rusange agomba kuyibamo. Matayo 28 umurongo wa 16 kugeza wa 16 ngo nuko abigishwa 11 bajya i Galilaya ku musozi Yesu yabategetse, bamubonye baramupfukamira ariko bamwe barashidikanya. Nuko Yesu arabegera avugana nabati, nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi, nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Ngira ngo iri somo nk'uko nabwiye ko ari misiyo rusange, Yesu igihe yari amaze kurangiza umurimo we hano ku isi wo gucungura umuntu i Karuvari ku musaraba, agapfa, agahambwa, akazuka, akajya mu ijuru. Rero igihe ijuru ryari rimaze kumwemera yuko igitambo cye cyamaze kwemerwa, Data wa twese yamaze kumwemerera, ntabwo Yesu yigumiye mu ijuru, ahubwo yarongeye aza kuganira n'intumwa ze. Yaramanye imyaka irenga itatu abigisha, abatoza uburyo bazakora umurimo hirya no hino ku isi. Arangije rero arababwira ati hano tubonye ko bari 11 kuko uwa 12 yari Yuda, yari yaramaze kumugambanira arangije araniyahura. Nuko baramubonye baramupfukamira, nyamara abandi barashidikanya, ariko arabegera ababwira yuko yahawe ubutware mu ijuru no mu isi. Nuko arababwira ngo nibagende mu mahanga yose bahindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, bababatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera, ndetse bagombaga kubigisha kwitondera ibyo Yesu yababwiye byose, kandi abasezeranya yuko ari kumwe nabo iminsi yose. Intego rusange rero mu by'ukuri abigishwa bahawe yari iyo kugenda bakigisha mu mahanga yose ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, uburyo Yesu yabaye umucunguzi w'isi, uburyo yarasoje umurimo w'ibitambo batambaga kuva kera kose mu ishyanga ry'Abayuda. Ubwo rero ubwo butumwa nibwo bwagombaga kuzenguruka isi. Ubu butumwa mu byahishuwe tuzabibona igice cya 14, nibwo butumwa bwitwa ubutumwa bwiza bw'iteka ryose. Ni ubutumwa rero bujyanye no kwihana no kubabarirwa ibyaha, ni ubutumwa bujyanye no gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera, ni ubutumwa bubatura umunyabyaha agahinduka umwana w'Imana binyuze mu kwizera umurimo Yesu Kristo aba yakoze mu bugingo bwe bwo kumubabarira. Aha mu gitabo cyitwa Umurimo wa Gikristo, cyigisho cya 10 page 143 n'ijana 144 ariko ni soft, hari uko umuja w'Imana yerekanye uko umurimo wagombaga gukorwa. Aha ngaha tubonye uko Yesu yatoranyije ziriya ntumwa aziha uwo murimo wo kwamamaza ubutumwa bwiza hirya no hino ku isi, abizeye Yesu Kristo bakabatizwa mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Aha rero hari uburyo umurimo wagombaga gukorwa muri kino gitabo. Handitse ngo hari akagingo kavuga ngo hakoreshejwe kwandika no kuvuga. Elinoiti yaranditse ngo mwamamaze ko Yesu ari gukora umurimo wo kutuvuganira mukoresheje kuvuga no kwandika. Mwifatanye n'umukoresha mukuru w'umurimo, mukurikiza umucunguzi wiyanze mu gihe cy'uruzerero rwe yagiriye hano ku isi rukomotse ku rukundo. Bamwe bazakora mu buryo bumwe, abandi mu bundi.
hakurikijwe uko umwami azabahamagara kandi akabayobora. Nyamara bose bagomba kurwanira hamwe bihatira gutuma umurimo utungana. Bagomba kumukorera bakoresheje kwandika ndetse no kuvuga. Ubwo ni ukuvuga ngo intumwa zo mu gihe cyabo ntabwo bari barize cyane, ntabwo ariko no kwandika baranditse, bagombaga kubwiriza amahanga yose bakava. Yesu yari yababwiye yuko bazahera i Yerusalemu, i Yudaya, i Samariya ndetse no kugera ku mpera y'isi. Bagomba kugenda babwiriza ubwo butumwa bwiza bubatura umunyabyaha binyuze mu cyo Kristo akorera umunyabyaha, noneho barangiza bakanabyandika nk'uko tubona inyandiko zaje kuboneka, inzandiko ubutumwa bwiza bune bukaza gukurikirwa n'ibyakozwe n'intumwa, akaza inzandiko za Pawulo, iza Petero, iza Yakobo. Abo bose ni abashyize mu bikorwa uko uwo murimo Yesu yavugaga uzakorwa, kwandika ndetse no kuvuga. Icyo bagombaga kubwiriza rero ni iki? Mu bihamya by'itorero umuzingo wa gatandatu page 67 haranditse ngo bagomba kubwirizwa ngo Kristo wabambwe nibiganirwe, bivugwe mu masengesho, mu ndirimbo, bizashenjagura imitima kandi biyigarurire. Ubutumwa intumwa zari zifite nibwo butumwa twabonye bw'iteka ryose. Nta nubwo bwatangiye ku gihe cy'intumwa ngo we ari ubw'iki gihe cyacu natwe, ahubwo ni ubutumwa bwatangiye kera kose. Kuko ibyanditswe byera bitubwira ko Kristo yatambwe uhereye kera, uhereye ku kuremwa kw'isi. Ni ukuvuga rero uhereye igihe Adamu na Eva bari bamaze gucumura, hanyuma Imana ikabahishurira ntama w'Imana, ikabaha intama yo gutamba. Ubwo bari batangiye gushakashaka ibibabi by'ibiti ngo bikingire ubwambure bwabo, Imana yabashakiye umwambaro w'uruhu washushanyaga ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Kubw'ibyo rero Kristo rero wabambwe agomba kuganirwa, bikavugwa mu bibwirizwa, mu masengesho, mu ndirimbo. Kuko iyo umunyabyaha abwiwe ibya Kristo bishenjagura umutima we kandi noneho bikawubatura, bikawigarurira. Ngo ubwo butumwa rusange isi yahawe kuva kera kose kandi yanateganyirijwe kera itaranaremwa, tuzabibona. Ngo ikaramu ni imbaraga iri mu biganza by'abantu bumva ukuri kugurumanira ku gicaniro cy'imitima yabo, bafitiye Imana ishyaka ririmo ubwenge riherekejwe n'imyumvire iboneye. Ikaramu nikozwa mu isoko y'ukuri kuboneye izashobora kumurika imirasire y'umucyo ugera mu mfuruka zicuze umwijima z'isi, izirabagiranishe, izongerere n'imbaraga nshya hamwe no kuziha umucyo urushijeho gukomera uzakwirakwira ahantu hose. Aha inyandiko iracyashyigikira umurimo wo kwandika. Tubonye ko uburyo ubutumwa bwiza bugomba kuvugwa ni ukubuvuga, ubiganira, ubyigisha, ubibwiriza abantu batandukanye, ariko ukaba wanakoresha ikaramu yawe ukandika. Wakwandika inyandiko nk'amabroshire, wakwandikira abantu ku giti cyabo, wakwandika ukandika igitabo. Ni ukuvuga ngo ikaramu ni imbaraga iri mu biganza by'abantu bumva ukuri kugurumanira ku gicaniro cy'imitima yabo, bakaba bumva bafite ishyaka ririmo ubwenge riherekejwe n'imyumvire iboneye. Bagomba rero gufata ikaramu bakandika kugira ngo imfuruka zicuze umwijima ziri hirya no hino zibwirizwe ibya Kristo waje mu isi, wapfuye, wahambwe, wazutse, wasubiye mu ijuru, ndetse kandi ugiye kugira gute, ugiye kugaruka. Mu kinyamakuru cyitwa Urwibutso n'Integuza cyasohotse ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa Kamena kwa 6/1980, umwanditsi wacyo yanditsemo amagambo akurikira: ababwiriza bacu ntibagomba kumarira imbaraga zabo mu kubwiriza gusa ngo maze barekeraho. Bagomba guhugura bizera b'itorero uburyo bwo gukora no kugeza ku nsinzi irishami ry'umurimo, ari ryo kubwiriza butumwa ryo kwandikirana n'abantu.
ku bwanditsi bwacu n'ibwirizabutumwa, iri shami ni nk'uruziga runyuranamo n'urundi. Imigendekere y'urwo ruziga rw'imbere itera imikorere myiza y'uruziga rw'inyuma. Urwo ruziga rw'imbere ruramutse ruhagaze vuba cyane, wabona ingaruka ibaye kugabanuka kw'imibereho n'imikorere mu bashinzwe ibwirizabutumwa n'ubwanditsi. Ubwo rero uyu mucyo wo kubwiriza ubutumwa hakoresheje amagambo cyangwa ikaramu urabona ko n'ubundi uracyashyigikirwa. Muri icyo kinyamakuru kandi handitsemo ngo ntugatezuke ku murimo w'ibwirizabutumwa rikangutse. Uyu ni umurimo ugomba kwinjiranamo insinzi niba gusa ufitanye isano n'Imana. Mbere y'uwandika amabaruwa ubaza ibibazo, igihe cyose werekeze umutima wawe ku Mana mu masengesho kugira ngo ubashe kurundarunda amwe mu mashami y'ingurukira ashobora gushibuka ku muzabibu w'ukuri, maze nayo akera imbuto zo guhesha Imana icyubahiro. Abantu bose bagira uruhare muri uyu murimo bafite imitima yoroheje bazahora biyungura ubwenge nk'abakozi bo mu ruzabibu rwa Nyagasani. Tugiye gukomeza gusobanura rino somo twabonye twifashishije igitabo cyitwa Uwifuzwa Ibihe Byose, kino cyasohotse 2010, icyigisho cya 30, paji 196 kugeza 197, ku cyigisho kivuga ngo yarobanuye 12. 196 ndetse n'197 yarobanuye 12. Turasoma ku gika cya 3 ahavuga ngo igihe Yesu yari arangije guha abigishwa be impanuro, yakoranirije hamwe iryo tsinda ryiyegereza maze apfukama hagati yabo kandi arambura ibiganza bye ku mitwe yabo asenga isengesho ryo kubarobanurira umurimo we wera. Nguko rero uko abo bigishwa b'Umwami Imana batoranyirijwe umurimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza. Ntabwo Kristo ahitamo abamarayika batacumuye ngo abe ari bo bamubera abavugizi mu bantu, ahubwo atoranya abantu bahuje ibyifuzo n'abo bashaka gukiza. Kristo ubwe yiyambitse ubumuntu kugira ngo abashe gushyikira abantu. Ubumana bwari bukeneye ubumuntu, kuko kugira ngo isi ibone agakiza byasabaga ubumana n'ubumuntu. Ubumana bwari bukeneye ubumuntu kugira ngo ubumuntu butange umuyoboro wo kunyuzwamo umushyikirano w'Imana n'umuntu. Uko niko biri ku bakozi n'intumwa ba Kristo. Umuntu ukeneye imbaraga ivuye hanze ye kandi musumba ye kumugaruramo gusa n'Imana ndetse no kumushoboza gukora umurimo w'Imana. Umuntu akeneye imbaraga ivuye hanze ye kandi musumba yo kumugaruramo gusa n'Imana ndetse no kumushoboza gukora umurimo w'Imana. Nyamara ntago ibi bibuza umuntu nk'igikoresho kuba ingenzi. Ubumuntu bugundira imbaraga y'Imana bukayikomeza, Kristo agatura mu mutima binyuze mu kwizera, maze binyuze mu gufatanya n'ubumana imbaraga z'umuntu zigahinduka izibonereye gukora ibyiza. Tubonye neza yuko igihe Kristo yari amaze guha abigishwa be impanuro, yabakoranyirije hamwe, arangije arapfukama, arabarambikaho ibiganza, arabasengera, abaha umugisha, abashinga iyo nshingano yo kujya kubwiriza ubutumwa bwiza. Mu yandi magambo, yari amaze kubona yuko ubutumwa yabahaye, uburyo yigishaga bareba uko yakoraga umurimo, bari bamaze kubitora, niyo mpamvu bitwa abigishwa baje guhindukamo intumwa. Noneho ubu bari bagiye kujya mu cyiciro cyo kuba intumwa nyazo. Noneho arangije abarobanurira uwo murimo we wera wo kubwiriza ubutumwa bwiza, nuko abo nibo baje guhinduka babandi baje guhindura ibihugu hirya no hino. Isi yose ubu ngubu ikabizi ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo binyuze muri iri tsinda ry'abantu 11 Yesu Kristo yahaye uyu murimo.
ikintu gitangaje kandi gikomeye dukwiye kujya duha agaciro nuko suko kuba Imana yarahisemo bariya abantu baciriritse kuriya, bariya abantu boroheje, bariya abantu bari abanyantege nke, bari abanyabyaha ba Petero bahubukaga, abo ba Yohana bagiraga umujinya bene nkuba n'abandi n'abandi. Ariko Imana ntabwo yari inaniwe kuba yakwikorera uwo murimo, ndetse tubonye yuko Imana itigeze ihitamo abamarayika batacumuye ngo abari bo ishinga uwo murimo, ahubwo Yesu ahitamo ibyo bikoresho byoroheje kugira ngo ibyo bikoresho by'ibinyantege nke bibashe gufasha nanone abantu b'inyokomuntu nabo b'abanyantege nke bavukiye mu cyaha. Rero Imana yatugiriye icyizere idushinga uwo murimo wo kuvuga ubutumwa bwiza kugira ngo Kristo nk'uko yari afite ubumana muri we abwambika ubumuntu abasha gukiranuka, noneho yifuje yuko noneho ubumuntu nabwo abwambika ubumana kugira ngo nabwo bubashe gukora umurimo, ndetse ubwabo yababwiye yuko bazakora umurimo uruta uwo ndetse yakoze. Ubumana rero bwari bukeneye ubumuntu, ni ukuvuga ngo kugira ngo Kristo ashyikira inyoko muntu byasabye yuko yambara kamere y'umuntu nubwo atigeze akora icyaha. Ni muri ubwo buryo isi yabonye agakiza kuko ubumana bwabonye bwambaye ubumuntu, niko noneho n'ubumuntu nabwo bwari bukeneye ubumana kugira ngo bubashe gusohoza nabwo ivugabutumwa ryo kwamamaza inkuru nziza ya Yesu Kristo mu isi. Umuntu rero nawe kugira ngo abashe kuba umubwiriza butumwa bwiza nuko abasha gusobanukirwa yuko nawe akeneye imbaraga y'ubumana mu bumuntu bwe kugira ngo abashe kugira imibereho inesha. Noneho n'ijambo avuze arivuge atarivuze kubwe, ahubwo arivuge kuko afite ubumana muri we. Ubumuntu rero hano haravuze ngo uko niko biri ku bakozi intumwa ba Kristo. Umuntu akeneye imbaraga ivuye hanze ye kandi musumba yo kumugaruramo gusa n'Imana, ndetse no kumushoboza gukora umurimo w'Imana. Nyamara ntabwo ibi bibuza umuntu nk'igikoresho kuba ingenzi. Ubumuntu bugundira imbaraga y'Imana bukayikomeza, Kristo agatura mu mutima binyuze mu kwizera. Amen. Maze binyuze mu gufatanya n'ubumana, imbaraga z'umuntu zigahinduka izibonereye gukora ibyiza. Ngaho aho abantu b'Imana bakura gukiranuka, ngaho abantu b'Imana bakura imibereho yahindutse, ngaho abantu b'Imana bakura amagambo ahumuriza, nuko umuntu uba bwagundiriye ubumana noneho bwamara gukomeza ubwo bumana. Ubwo nuko ufite Kristo yatura mu mutima w'umuntu binyuze mu kwizera, umuntu agahita afatanya n'ubumana, bityo imbaraga z'umuntu zigahinduka izibonereye gukora ibyiza. Ngo wa wundi wahamagaye abarobyi b'i Galileya aracyahamagarira abantu umurimo we, kandi rero aracyafite ubushake bwo kwerekanira ubushobozi bwe muri twe nk'uko yabugaragarije mu bigishwa be ba mbere. Uko twaba dufite inenge kandi turi abanyacyaha kose, Nyagasani aduhereza impano yo gufatanya nawe ubwe, ariyo mpano yo gutozwa umurimo na Kristo. Aturarikira kuza kwigishwa n'Imana kugira ngo nitwunga ubumwe na Kristo tubashe gukora imirimo y'Imana. Uko Imana yahamagaye bariya bigishwa ba Yesu Kristo kugira ngo ibahamagarire umurimo wera wo kwamamaza inkuru nziza ya Yesu Kristo, niko Imana igihamagara n'abantu ngo bajye ku murimo wayo. Mbese witabye Imana, witabye umuhamagaro wayo. Abantu benshi ngo bizeye ko iyo umuntu yapfuye aba yitabye Imana, ariko siko biri. Umuntu yumva Imana agihumeka akitaba nyine irarika ry'Imana, kandi Imana yamuhamagarira gukora umurimo akabasha kuwukora ayobowe na Mwuka Wera Imana yamusezeranije. Uko rero Imana yakoresheje ziya ntumwa za Yesu zigakora umurimo ukomeye kandi utangaje, ni nako yiteguye gukoresha abana bayo bari hano ku isi kugira ngo nabo bamamaze ishimwe
ryiyabahamagaye kugira ngo abari mu mwijima bahindukire bagendere mu mucyo, bakire Kristo, hanyuma bahinduke abahungu n'abakobwa b'Imana, habone ku muryango w'Imana baba bakwiye kuzatanga ubwami bw'Imana. Yesu rero arifuza gufatanya natwe, akadutoza umurimo we, akaturarikira kuza kuba abigishwa b'Imana kugira ngo nitwunge ubumwe na we tubashe gukora imirimo y'Imana. Abaheburayo igice cya gatanu umurongo wa kabiri, ndetse n'Abakorinto igice cya kabiri umurongo wa kane n'uwa karindwi. Mu Baheburayo igice cya gatanu umurongo wa kabiri haratubwira ngo, nuko rero abantu ubwabo bagoswe n'intege nke bashobora kwihanganira abadafite ubwenge n'abayobye. Ngiyi impamvu ituma Yesu Kristo yemera gufata ibikoresho bicishije make, ibikoresho bisuzuguritse. Ntabwo yari inaniwe guhamagara abamarayika ngo bakore uwo murimo, ahubwo yafashe abanyantege nke kugira ngo babashe kuba bakwihanganira abadafite ubwenge n'abayobye. Urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya kane umurongo wa karindwi yaranditse ngo, ariko dufite ubwo butunzi mu nzabya zibumba kugira ngo imbaraga zisumba byose zibe iz'Imana zidaturutse kuri twe. Umva nawe ubwo butunzi bukomeye Imana yashyize mu nzabya zibumba nkatwe, abantu b'inyama n'amaraso, abo ijambo ry'Imana rihamya ngo ni ba Yakobo, iminyorogoto imbere y'Imana ni ubusabusa. Ariko Imana yishimira gufata abo bantu b'abanyantege nke, hanyuma bambaye imibiri iva amaraso, hanyuma bageranywa n'inzabya zibumba zimene ku busa, hanyuma Imana zishyiramo ubwo butunzi bukomeye bwo kwakira Imana mu bugingo bigashoboka, hanyuma umuntu akabaho afite Imana muri we, noneho akabasha kuvuga iyo Mana akayigisha akayibwiriza, noneho bidaturutse muri we ahubwo biturutse mu mbaraga z'iyo Mana yakiriye. Ngiyi impamvu yatumye umurimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza uhabwa abantu bacumuye aho guhabwa abamarayika. Bigaragara ko imbaraga ikorera mu ntege nkeya z'abantu ari imbaraga y'Imana. Kubw'ibyo rero dushishikarizwa kwizera ko imbaraga ibasha gufasha abandi banyantege nke nkatwe, natwe ibasha kudufasha. Nuko rero abantu ubwabo bagoswe n'intege nke bashobora kwihanganira abadafite ubwenge ndetse n'abayobye. Imana iba yamaze kugirira umuntu icyizere, hanyuma ikamushinga umurimo wo kwamamaza ubutumwa mu bandi banyabyaha bagenzi be, mu banyantege nke y'abagenzi be. Ariko iyo uwo mubiri umeze nk'ibumba wakiriye Kristo mu bugingo, uwo mubiri urahinduka, uwo muntu umutima urahinduka n'ibitekerezo bigahinduka, noneho agahinduka icyaremwe gishya. Ariko Imana ikamunyuzamo rero ubutumwa bwo kunga abantu n'abandi. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo, nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo, ngo nuko turabahendahenda ngo mwiyunge n'Imana. Paje 197 muri cya gitabo cy'Uwifuzwa Ibihe Byose igika cya kabiri haratubwira ngo, kubera ko ubwabo baba baranyuze mu ngorane baba bazi neza akaga n'ibirushya umuntu ahura nabyo mu rugendo, kubw'ibyo rero bagahamagarirwa kugera ku bandi bari mu kaga nk'ako banyuzemo. Hariho abantu bugarijwe no gushidikanya, baremerewe n'ibibazo, bafite intege nkeya mu kwizera, kandi badashoboye kureba itaboneshwa amaso. Ariko inshuti yabo bashobora kwibonera n'amaso ibasanze mu cyimbo cya Kristo ishobora kuba umurunga uhambira kuri Kristo kwizera kwabo kujegajega. Ngiyo impamvu Imana yatugiriye icyizere ikadutoranya mu bandi, igafata umwanzuro wo kuduha ubwo bukungu n'ubutunzi budasanzwe abandi badafite. Nuko izi neza yuko hari urugendo rukomeye abo bantu baba baranyuzemo. Niyo mpamvu kuvuga ubutumwa bwiza uba ugomba kubuvuga, kuko uzi ubutumwa bwiza icyo bwakoze mu bugingo bwawe. Naho ubundi kubuvuga mu magambo gusa utazi icyo bukora mu bugingo bw'umuntu ntago pe
ntago bwagira bwafasha umuntu kubera ko nawe waba utaragufashije. Ariko iyo Kristo hari icyo yakoze mu bugingo bwawe, ukizera udashidikanya yuko yakubabariye ibyaha kandi wemewe n'Imana, ubarwa mu bana b'Imana, urwo rugendo wanyuzemo n'ibirushya bikomeye wagiye ucamo, nibyo bituma ubasha kugera ku bandi bari mu kaga nk'ako wanyuzemo. Noneho abo bantu bugarijwe no gushidikanya, baremerewe n'ibibazo, bafite intege nkeya mu kwizera, badashobora kureba Imana, iwowe hari ukuba wavuga ngo jye Imana, na Imana yarangendereye, Yesu Kristo yangiriye neza, Imana yangiriye ubuntu. Noneho ibyo ukababwira ubuhamya bw'iby'Imana yagukoreye, kuko noneho unawe ubuzi ku giti cyawe. Niyo mpamvu rero uwo muntu ubaye umuhamya w'iby'Imana bituma abasha guhambira kuri Kristo, kwizera kwabananiwe guhinduka, kwizera kwabo noneho kukava ku rufatiro rwo kujegajega hanyuma kugakomera. Ngo tugomba gukorana n'abamarayika bo mu ijuru mu kumenyesha isi Kristo. Tugomba gukorana n'abamarayika bo mu ijuru mu kumenyesha isi Kristo. Abantu bakeneye kumenya ko isi yacu ibayeho ku bwa Kristo. Ntabwo abantu babayeho ku bushake bwabo, ntabwo babayeho ku bw'ubutunzi bwabo, ntabwo babayeho ku bw'icyubahiro cyabo, ahubwo abantu bakwiye kumenyeshwa yuko no kuba imvura igwa, akazuba kakava, akayaga kakaza, ibyo byose tubikesha igitambo cya Yesu Kristo. Iyo Kristo aramutse ataramenye amaraso ye kuri iyi si, mu by'ukuri isi biri mu kaga, isi biri mu bubata buteye ubwoba. Niyo mpamvu igihe azaba ahagurutse ku ntebe y'imbabazi avuze ngo birarangiye, uyu murimo akawusoza, mbabwire isi izajya mu kaga gateye ubwoba, kubera yuko agahenge ubu dufite ni amaraso ya Kristo yamenekeye kuri ubu butaka dutuyeho. Umunsi rero yavuze ngo umurimo yakoreraga isi no kuyivuganira arawusoje. Muzareba ibizaduka ku isi uko bizaba bimeze. Ngo abamarayika bategereza ubwo bufatanye bwacu bafite umuhati ukomeye, kubera ko umuntu agomba kuba umuyoboro wo gushyikirana n'umuntu. Kandi iyo twihaye Kristo twitanze byimazeyo, abamarayika banezezwa n'uko bashobora guhishura urukundo rw'Imana babinyujije mu majwi yacu. Nubwo twabonye yuko Imana itigeze itoranya abamarayika kugira ngo babe ari bo bakora uyu murimo wo kubwiriza ubutumwa amahanga yose, kuva i Yerusalemu, i Yudaya, i Samariya no kugera ku mpera y'isi, ariko ikemera gutoranya abantu baciye bugufi, byatuma imitima y'abantu ihamagarirwa kwitaba Imana, bakumva ijwi ry'Imana, bagahinduka abahungu n'abakobwa b'Imana. Nuko buriya abamarayika nabo baba bari inyuma baduherekeje, hanyuma bagatuma tuvuga uwo murimo dufatanyije nabo, bigatuma noneho urukundo rw'Imana rwishukira abo banyabyaha. Noneho abamarayika babinyujije hehe? Mu majwi yacu. Mbese ujya wumva ufite igishyika cyo gukora umurimo w'Imana? Mbese uba wumva unejejwe no kubwira abandi iby'inkuru nziza Yesu Kristo? Rero dukwiye gukorana n'abamarayika bo mu ijuru mu kumenyesha isi Kristo. Mu kwegera umusozo, w'icyigisho cyacu twabonye ko tuzajya tugenda twiga isomo rimwe rimwe. Tugiye gusoma icyigisho igitabo mu gitabo cyitwa Ivugabutumwa, igice cya karindwi, paje 147, mu cyigisho cyitwa Ubutumwa n'uburyo bubwirizwa. Ni iki ngiki tugiye gusomamo? Ku ngingo ivuga ngo Kristo niwe zingiro ry'ubutumwa, paje 147. Haravuga ngo
Kristo niwe zingiro ry'ubutumwa. Ngo Yesu Kristo niwe zingiro rikomeye ubutumwa bwose bwerekezaho. Ubutumwa bwa marayika wa gatatu busaba ko habaho kubwiriza abantu iby'isabato ivugwa mu itegeko rya kane, kandi uku kuri kugomba kubwirizwa abatuye isi bose. Ariko Yesu Kristo we zingiro rikomeye ubutumwa bwose bwerekezaho ntabwo akwiriye kwibagirana mu butumwa bwa marayika wa gatatu. Nubwo abadivantiste b'umunsi wa karindwi bahawe inshingano yo kwamamaza ubutumwa bwa marayika batatu dusanga mu byahishuwe 14 umurongo wa gatandatu gukomeza kugeza kuwa 12, tuzabwiga muri ibi byigisho twatangiye. Bagomba kubwiriza ubutumwa bwa marayika wa gatatu, aho isi igomba kubwirwa yuko abantu bakwiye kubaha Imana no kuyihimbaza, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza cyasohoye. Bakongera bakabwirwa neza yuko abantu bakwiye kuba mu kubaha Imana kwabo bagomba kuyumvira bakagendera mu mategeko yayo yose, harimo n'isabato y'itegeko rya kane, iryo isi yirengagije, kandi tubona yuko ariryo rizasoza amateka y'isi, rigaragaje ko Imana ari we muremyi w'ibyaremwe byose tubona ku isi. Kubw'ibyo rero, nubwo dufite inshingano yo kwamamaza ubwo butumwa tububwira abatuye isi yuko bagomba kubaha Imana bakayumvira kandi bakagendera mu mategeko yayo, kuko Salomo umunyabwenge mu mubwiriza igice cya 12 yaravuze ngo yavuze yuko ibintu byose byarumviswe, ngo byose byarumviswe ngo wubahe Imana kandi ukurikize amategeko yayo, kuko ari byo bikwiriye umuntu wese. Kubw'ibyo rero, nubwo dufite ubutumwa bwa marayika wa gatatu tugomba kubwira abatuye isi, abantu bagahindukira amategeko y'Imana mu gihe isi yose yahagurukiye kuyarwanya. Rero amategeko y'Imana nubwo agomba kubwirizwa, ariko ntushobora kuyubaha cyangwa ngo uyumvire utarakiriye Kristo mu bugingo bwawe. Kubw'ibyo rero, Kristo niwe zingiro ry'ubutumwa. Nkuko twabonye yuko ubutumwa bwa marayika wa mbere bujyanye no kwihana no kubabarirwa ibyaha, bujyanye no kubwiriza abantu ibyo gutsindishizwa n'umuntu kuko kwizera, ni ubutumwa bwiza bw'iteka ryose, ni ubutumwa bubatura abantu babaye imbata z'icyaha bakageza ubwo bubageza kuba imbata zo gukiranuka. Kubw'ibyo rero, kugira ngo ubwo butumwa bushoboke mu bugingo bw'ubuntu bw'umuntu, ni uko Kristo atangiza umurimo we mu bugingo bw'uwo muntu. Kubw'ibyo rero, Kristo niwe zingiro rikomeye ubutumwa bwose bugomba kwerekezaho. Yesu Kristo niwe zingiro rikomeye ubutumwa bwose bwerekezaho, ntago rero akwiye kwibagirana mu butumwa bwa marayika wa gatatu. Umunyabyaha akwiriye guhora ahanze amaso i Karuvari, kandi kubwo kurangwa n'ukwizera nk'umwana muto agomba kubonera ikiruhuko mu byo Kristo yakoze, akemera gukiranuka kwe kandi akizera imbabazi ze. Abakora umurimo wo kwamamaza ukuri bakwiye kugaragaza gukiranuka kwa Kristo. Nta wundi muti isi ikeneye kunywa, nta wundi muti umunyabyaha akeneye gufata kugira ngo akire ikibazo cy'uburwayi bw'icyaha, keretse guhora ahanze amaso i Karuvari. Umunyabyaha akeneye guhora ahanze amaso i Karuvari, akareba Kristo wahabambwe kandi wazize ibyaha bye, noneho umwuka w'Imana akamutsindira muri ubwo bunyacyaha bwe, hanyuma yamara gutsindwa akemera yuko ibyaha bye byabambishije umwana w'Imana, noneho yarangiza mwuka w'Imana akamwemeza ibyaha bye, noneho akamwemeza n'ibyo gukiranuka, akamusobanurira ko Kristo yamanitse i Karuvari ku musaraba azira ibyaha by'abatuye isi bose n'ibye birimo. Icyo gihe rero, kubwo guhanga amaso i Karuvari bituma ashobora kubonera ikiruhuko mu byo Kristo yakoze, akaruhuka umutwaro w'ibyaha, noneho akagenda yemye, akakira gukiranuka kwa Kristo kandi ndetse akizera imbabazi ze. Abakora rero umurimo wo kwamamaza ukuri bakwiriye kugaragaza gukiranuka kwa Kristo mu mibereho yabo
kandi ni mu byo bavuga n'ibyo bakora gukiranuka kwa Kristo kukagaragaramo. Herereza Kristo. Ubwo uwahawe ubutumwa bwo kubwiriza ubutumwa bwiza agomba kubaho yerereza Kristo. Kristo wabambwe, Kristo wazutse, Kristo wazamutse mu ijuru, Kristo ugiye kugaruka, ni ukwiriye koroshya intekerezo z'umugabura, akamushimisha kandi akaba ari we ubuzura ubwenge bwe ku buryo azabasha kubwira abantu uko kuri mu mwuka w'urukundo n'umurava. Nibiba bityo, umugabura w'ubutumwa bwiza ntazagaragara ubwe, ahubwo Yesu niwe uzagaragara. Ikizakubwira yuko umuntu yahamagawe n'Imana kandi Imana ikamushinga umurimo wo kuyunga n'abandi, nuko uwo muntu iyo yakiriye Kristo mu bugingo bwe, noneho akerereza Kristo wabambwe, Kristo wazutse, Kristo wazamutse mu ijuru kandi Kristo ugiye kugaruka, icyo gihe ntabwo yireherezaho abantu, ahubwo abararikira Kristo wabapfiriye. Icyo gihe rero ntabwo icyubahiro kizaba icy'umubwiriza cyangwa icy'umugabura, ahubwo icyubahiro kizaba icya Kristo we wicunguriye abo bantu. Umubwiriza ni umubibyi. Ni umubibyi. Ntabwo rero ari ukwiye kuba ari we ugomba kwireherezaho abantu. Icye ni ukubiba, hanyuma Imana niyo imeza kandi ni nayo isarura. Kubw'ibyo rero, umubwiriza w'ukuri azamubwiriza ubutumwa bwiza ntabwo azagaragara ubwe, ahubwo Yesu Kristo niwe uzagaragara. Inyandiko irongerera tugira inama cyane ngo, yemwe abigisha abantu, nimwerereze Kristo. Nimumwerereze mu kibwirizwa, mumwerereze mu ndirimbo no mu isengesho. Ni mutyo imbaraga zanyu zose zikoreshwe mu kuyobora abantu bari mu rujijo, bahagaritse umutima kandi bazimiye, maze berekezwe ku mwana w'intama w'Imana. Nimwerereze umukiza wazutse kandi mubwire ababumva bose kumusanga, kuko yadukunze kandi akatwitangira. Amen. Nimutyo iby'agakiza ari byo biba umutwaro tugomba gutwara mu kibwirizwa cyose, kandi bibi insanganyamatsiko y'indirimbo yose. Nimba warahawe impano yo kubwiriza, umva ibibwirizwa byawe bizatwarwa ingamira no kwerereza Yesu Kristo umwana w'Imana umukiza ari mu isi, wapfuye, wahambwe, wazutse, wagiye mu ijuru kandi ugiye kongera kugaruka. Ubwo nibwo butumwa bwiza bw'iteka ryose. Ubundi butumwa twabwiriza bukarangira, amateka twayabwiriza akasoza, ubuhanuzi wabwiriza bukagenda buva mu nzira, ariko kubwiriza Kristo ntago bizigera bigira iherezo. Kristo agomba kubwirizwa buri mu kibwirizwa cyawe, Kristo ni ugomba kuba izingiro ryacyo, kugira ngo abantu bafite intimba z'ibyaha babashe kubohorwa, babashe kuruhurwa no kwakira Kristo we mu kizaba ari mu isi bose. Ngo ni mutyo iby'agakiza aba ari byo bivugwa mu isengesho ryose. Iby'agakiza aba ari byo bivugwa mu isengesho ryose. Nimba uri umuririmbyi, indirimbo zawe zijye zishingira ku cyo Kristo yagukoreye kandi yiteguye no gukorera abandi. Ntabwo ari ubutumwa ushobora kurangira cyangwa ugomba kuvuga ngo wumve uraburambiwe. Kristo agomba kubwirizwa iteka n'iteka. Ntukagire ikintu cyose uzana mu kibwirizwa cyawe kigira icyo cyongera kuri Kristo no ku bwenge n'imbaraga by'Imana. Nimubwirize ijambo ry'ubugingo, mwerekane ko Yesu ari we byiringiro by'umunyabyaha wihana, akaba n'igihome gikingira umwizera wese. Mwereke inzira y'amahoro abahagaritse umutima n'impeza majyo, kandi mwerekane ubuntu bw'umukiza n'uburyo ashyitse ntagire icyo yongerwaho. Ngira ngo mwumvise neza icyo ijuru ryifuza. Mwumvise yuko Yesu Kristo ari we shingiro ryo kwizera, niyo shingiro ry'ibibwirizwa ibyo ari byo byose, niyo shingiro ry'indirimbo zacu, niyo shingiro
ry'ibyo tugomba kubwiriza, kuririmba ndetse no mu masengesho yacu. Reka dusome isomo n'ubundi nkunda turisorezeho, ni isomo dusanzwe tuzi mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya mbere umurongo wa cumi. Ngo yari mu isi ndetse niwe wayiremye, nyamara ab'isi ntibamumenya. Yaje mu bye ariko abe ntibamwemera. Icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Amen. Murongo wa cumi na gatatu. Ngo abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Jambo yabaye umuntu abana natwe, tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se, yuzuye ubuntu ndetse n'ukuri. Nshuti bavandimwe, mu gusoza icyigisho cyacu nagira ngo nongere mbabwire yuko Yesu Kristo nubwo yadushinze umurimo wo kwamamaza ubutumwa bwiza, rero yanaduhaye kubwira abatuye isi bose, abantu bagomba kumumenya bakamubwirizwa bakamwimenyera. Tubonye yuko yaje mu isi kandi niwe muremyi wayo, ariko ab'isi ngo ntago bamumenye. Biteye agahinda kuba Yesu yaraje mu isi akaza ari umuremyi w'abantu, bikarangira abatuye isi batamumenye. Reka rero Imana nk'uko yaduhaye umwuka wera abashe kumumenyesha abamukeneye bose. Yaje mu bye ariko abe ntibamwemera. Icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Mbese muvandimwe ukurikiye iki cyigisho, nta uyu mwanya urumva ukeneye nawe kuruhuka umutwaro w'ibyaha? Igihe wabikoreye ntabwo wumva urabirambirwa. Uyu ni umwanya Kristo ateze ibiganza bwa nyuma buheruka kugira ngo yakire ibyaha byawe, aguhe gukiranuka yazanye akwiye mu ijuru, hanyuma nawe umuhe gukiranirwa kwawe wandujwe n'isi. Rero igihe cyose Kristo uzamwemerera ko akubera umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe, azakubabarira ibyaha byawe kandi azaguha ubugingo bushya muri we, noneho bitume nawe uhinduka umwana w'Imana. Tubonye yuko abo babaye abana b'Imana babikesheje kubwo kwizera izina rye, baramwemeye baramwizera, bibahe ubushobozi bwo kuba abana b'Imana, kuko abo ntago baba babyawe n'ubushake bw'umugabo n'umugore, ahubwo baba babyawe n'Imana. Mbese wumva nawe ukeneye kubyarwa n'Imana? Imana igufashe kandi kugirire neza, kugira ngo ubwo tubonye yuko Yesu Kristo ari we zingiro ry'ubutumwa bwiza, reka ndararikira ababwiriza bose, abagabura bose, umuntu ufite icyo yavuga cyose agamije kubwiriza iby'Imana, reka Kristo ajye aba ari we zingiro ry'ubutumwa bwiza. Kandi nawe wumvise ubu butumwa, nubwo utari umubwiriza ariko ukaba wumva ufite inkeke zo guhozwa ku nkeke z'ibyaha, ndakurarikira ngo wemere kwakira Kristo. Ufate umwanya ujye wiherera, ujye imbere y'Imana usenge, usabe Imana imbabazi ibyaha byawe. Yesu Kristo yiteguye kukwakira kandi nawe arakuvana mu bahanya b'abanyabyaha akuzamura kugira umwana w'Imana, ube muri ubu buzima ufite ibyiringiro bidashidikanywa yuko uri umwana w'Imana. Reka Imana ibigufashemo kandi ibigushoboze, ibigusohorezeho nk'uko yabisezeranye mu izina rya Yesu. Amen. Reka none dusoza kongere dusenga Imana. Urakoze Mana nziza, urakoze mwungeri w'ubugingo bwacu, turagushimye cyane, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugushimiye ko ijambo ryawe wandikishije ari imbuto itabora. Reka nk'uko tubonye yuko ijambo ryawe rifite ububasha n'ubushobozi bwo guhindura abana b'abantu bagahinduka abana b'Imana, turagusaba tuguhendahenda ngo utubabarire ibyaha byacu, kandi buri mwana wawe wese wumva akeneye guhinduka umugenderere maze umukize. Ubwo uri ku
vuganira umunyabyaha uheruka mu buturo bwera bwo mu ijuru. Ni ukuri Mana, abagushaka mu maso hawe ubiyereke, kandi abafite imibyimba y'ibyaha ubomore kandi uborohereze. Amaraso ya Yesu abe icyogesho cy'ibyaha byabo, kugira ngo ubwo ugiye kwerekanwa bidatinze nabo bazaboneka mu mugabane w'abana b'Imana bazagusanganira. Turagushimye rero kuko watubanye kandi waturinze mu cyigisho, ukomeze kudufasha no kutugirira neza. Tubisabye Imana mu izina rya Yesu. Urakoze. Amen.